kintu gitumye nicara jewe kubw'urukundo fitiye geni n'ubu ndamukunda Pastor Claude rero ndamwemera no musumba ufite urukundo Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ari nayo mpamvu ngira ngo anambwiye niba koko akibirimo. Akaruta kandi karakamira. Ni hagira umuntu uzahanura ko promesa z'abana na Jane ko nzayamanika. Ndabashimiye nongeye kubekaze kuri kamera za yawe TV bite naho herereye mwifurije amahoro y'Imana reka ngusuze bitewe niba uri muri America uri muri Australia uri hano muri Afrika uri Burundi cyane cyane reka mbasuhuze ndabakengurukiye cyane nishimiye kongera kubageza aba bantu babiri ndi kumwe na Pastor Claude ndi kumwe araza kutubwira byinshi twagiye tumubonaho gitomo ari kumwe na Sandrine araza kutubwira icyari kibyishye inyuma nese nimba aragiye gushimangira ibyo Sandrine amaze kumisa avuga yuko yahaye abapasiteri benshi nimba nawe yaragiye kwisogongezaho icyo ni ikiganiro ndacyanze iyo tax n'ibyo ntabwo byemewe icyakabiri turi kumwe na Jane nawe amaze iminsi ababaye mu rukundo umva mwana mu rukundo rwo ubwo no Ubyemere kandi kubakaza kubishyiraho n'umwe kwisogongeza Jenny Jenny nawe amaze iminsi ari kumwe n'umukunzi we ntago bimeze neza nawe nubwo mubona meze neza kandi yishimye nawe araza kudusobanurira ese byagenze gute ariko mwakabyara uyu muntu ni mwiza uyu makobwa ni mwiza abantu bakwita umukecuru bafite ikibazo cy'amaso n'umutima murakoze reka mbahe ikazi Bana turagushimye mu izina rya Yesu urero bakiranuka ngwino ubane natwe abayobora ikiganiro ubane nabwo natwe ubwacu ibisubizo dufite ntabari twe izina rya rihabwe icyubahiro dushimiye buri muntu wese ugiye kureba iki kiganiro umuhe umugisha kandi buri umwe wese n'igitekerezo afite reka data twese nibwo bwenge wamuhaye urakoze kubyumva no kubikora mu izina rya ryera amen rero nko twatangiye tuvuga ntabwo ndi genyine ndi kumwe na Yawe TV eminyawe turi kumwe tujye kurana kino kiganiro ngire ngumaraza kugikurikirana ku mpande zombi emi bimeze bite shangiye ni fresh walahi wazanye na Jenny nanjye nazanye n'Imana ifite PS uyu munsi hari kintu Imana igiye gukora muri kino kiganiro cyo no kuvuga ngo aba bantu babiri bose bafite amateka hari Imana ifite PS afite amateka mu rukundo hari na Jenny afite amateka mu rukundo noneho nicyo ngeho na Jenny yinjiye mu bintu byanyine no gukina filime ubu ngo basiga ari icyamamare ariko tugiye kureba kuntu aba bantu babimeze nimba bagiye kwihuza ni nzahare byiri mu rukundo ariko ariko hari Imana ifite PS ishobora kugusukiza ibyo bikomere byose pastor bimeze bitegura na Jenny Jenny amubonye gute wajyaga umwumva utaramubona ukamubona kuri za telefone nziza zawe none muri kumwe uyu munsi Jenny umubonye gute pastor rero ntabwo najyaga mwumva ahubwo twaranahuye Imana Jenny namubonaga kuri za cano zitandukanye ari kumwe na fiance wiwe banasaba ko nzabasezeranya ariko icyo giye duhura fiance bari kumwe mbere icyo giye mbabona kuri cano fiance nabonye bari kumwe umunsi ntabwo ari uwa mbere si promise ni promise arya hanyuma nabonye undi wundi utari promise basaba ko nzabasezeranya hanyuma rero cyo ikintu gitumye nicara jewe ntabwo nicaye hano kubw'urukundo ufitiye geni n'ubu ndamukunda nk'umwana wanjye pastor ushatse gusobanura iki banza wumve nawe ndagukunda nawe mi ndamukunda n'abandi bose ko nari umukobwa ngende umusore banza wumve Emi rero ntagukunda ntabwo nakemera kwicara kuri Yawe TV Oya ura uvuga ngo Emi ni inshuti yanjye No Jyewe ndi umusore itandukanye Oya Jyewe ntagukunda sinakicara hano Eh Kuburi inshuti zose ntabwo zicara mu biganiro byawe Ndese wamukunda Banza wumve inshuti zose ntizicara mu biganiro byawe Eh Iyo udakunda Imana yaravuze ngo imigano 8:17 Nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazamba Ako we nturi Imana
Banza wumve. Banza wumve. Imana ikunda abayikunda abayishaka numwete bazayibona. Yewe rero ndi pastoro mfite ububasha n'ubushobozi bwo gusezeranya umuntu wari we wese. Mfite ububasha n'ubushobozi bwo guhura n'umuntu wari we wese. Apfa kuba yemera Kristo Yesu kari umwami n'umukiza akemera amaraso ya Yesu. Geni rero yasabye ko nzamusezeranya na fiance we. Ahubwo ubu ngubu baje kumbwira ko afite undi fiance. Uwo fiance raje ku narasanya kobe ko yari ko bimeze. Banza wumve. Sinadasubiza n'ikibazo yemi yabajire cyambere cyasandirire n'uri sandide. Urabyumva? Ubu rero uyu ni umukobwa wanje. Urumva? Uyu ni umukobwa wanje. Ngewe niteguye kubasezeranya. Kubasezeranya rero bakiva mu murenge. Nkabona bafite attestation de mariage ya gitifu murenge. Nanjye ubwo icyo gihe azaba yemeje ko umusore afite imyaka y'ubukure n'umukobwa afite imyaka y'ubukure. Nanjye rero niho nzashingira icyo gihe mbasezeranye. Mbabwire ngo ntimwemere gutandukana. Mwabyumvise neza? Rero nicyo gitumye nishari nyina agende muri iki kiganiro. Kabiri subiza Emmy kugira ngo ntange mikoro. Ibya Sandrine rero twari turi ku gitego hoteli mwese niho mukorera ibiganiro. Tekanike zanyu z'abanye makuru uburyo amavuta TV isandowe yaturutse kuri kaburimbo kuri controle tekanike akinjira yari yasabye ikiganiro mbere agisaba Sandrine agisaba nanjye. Avuga kacene yivuga butumwe ko Sandrine ahinduka. Mbwira ukuntu yabahuje kandi mwakagombye kwakurira kandi bigaragara ngo Sandrine na Pasteur Claude tubafatiye muri hoteli. Ibyo nubwo nubukoryo bwanyu umwe muri baba pasteur yavuze yahaye binyese burana nawe reka ro nkubwire Sandrine afite imyaka y'ubukure cyo kimwe cyumvise neza ama Sandrine afite imyaka y'ubukure rero yaba yarahaye pastor yaba tarahaye pastor yaba taragize ati pastor ni umugabo nkuko nawe uri umugabo pastor afite umubiri nkuko pacific ufite umubiri pastor afite umubiri nkuko nyaminya afite umubiri namwe abanyama ariko kuki mureba iby'abandi kuki mutokora ibitotsi by'abandi mutokora ibyanyu umva baze kumbwire kuki mutoko mureba ubu emire kankubwire kuki ushaka gutoko ori gitotsi kiri mu jisho ry'abandi wowe ntubaze gutokora kiri mu ryawe pasi kuki utakora abandi wowe ntutokora ibya kuki mukunda amatiku kuruta guhuza abantu pasi reka tubaze twakire geni so rero Sandrine naramwigisha ubutumwa bwiza ngo akizwe ambwira mu pasteur wo muri ADPR wamuhemukiye yari kwatura oya byose ubwo urumva yaratuye nyine urumva ahubwo reka none se wigeze wumva avuga mu pasteur wo muri church kwavuza ADPR yavuza ADPR nta chache yavuza je navuye mu badivantiste so urumva rero Sandrine mukobwa w'Imana ndagusabira ndagusengera nanamubwiye ngo niyingire mu ndirimbo za gospel arimbi by'Imana ibyo binda bivemo nyuma y'imya yambeza tatatu Imana izamugira neza ariko naguma mu byarimo ntabwo isezerano rizasohora ariko nakubikiza ibyo namubwiye isezerano rizasohora nigira mu ndirimbo za gospel z'Imana twiyakirire nge ni wihangana twakuvangiye nuko eminya wanyuzwe nago nanyuzwe ndacyakubaza banza twakire Jane Jane yesa ashimwe cyane yesa himbazwe burundu burundu amen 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 Jane umeze gute turabona umeze neza uratuje fresheri niza yose Pastor Claude mwiriciranye hari abantu bagiye kudukurikira aka kanya ngira ngo babanze amenye Jane ni muntu ki twavuze umukinnyi wa filme mu buryo butandukanye ariko twifuje ko muganira na Claude kubera ko hari ikintu muhuriyeho ni nzahari mu rukundo twazahaye ariko ni nzahuke ku mana kubera ko bafite imana amina muzazahara ratanga mu rukundo Jane maze suza abantu bacu bose badukurikiye banze tuyikaze unatubwira igihe gato kuri Pastor Claude Imana ifite PS nibyo byo gusezerana nabyo bagenda bizamukiramo muri systeme technique tuganira murakoze cyane nitwa Jane nkuko mwabivuze cyangwa Jane mu rurimi bumva Jane ni umudamu ufite abana batatu umudamu ufite imyaka 40 hafi numwe ngira ngo ningaruka nzavuga ko numwe yuzuye ni umudamu uturuka mu karere k'Iburasirazuba aho bita Bugesera ubu akaba atuye mu karere ka Kicukiro Pastor Claude rero ndamwemera no mu pastor kabisa ufite ijambo muri we kagafunduruka mutambike ariko nibyo nibyo turi muri covid none se ahubwo twaripimishije pastor agafundi cyegatera amatsiko iyo ni biscuit merci merci beaucoup merakoze cyane aka biscuit Okay. Yes. Nuko komera katukomeze gena tuganira. Navugaga ko Pastor Claude mwemera
numwe mu bashumba bari muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa se international no hanze numushumba ufite amavuta numushumba ufite urukundo numunyakuri ya ni byinshi nago nabitondora byagera kure pastor rero twahuye rimwe koko twari tuje mu kiganiro hano nkuko yabivuze ariko ngira ngo mukosore ko uwo yatubonanye burya reka nuwo twari turi kumwe muri business ahubwo undi yari bize ukuntu nubakiri bize I don't know niba azabizuka ni kubizuka sivuye kuba bize uharya niki nuko bizuka nuko tubyite kubizuka ngo yabaye bize azabizuka nyuma so nuko twahuye tugenda mubwira nti urukundo rurambiramo ate se rugamije iki cyangwa nibya bindi byo hanze hangaha namubwira wo yandi umukristo ndakijijwe nkundi imana urukundo rwacu uzaruhesha umugisha ntago yabyanze yarabinyemereye ari nayo mpamvu ngira ngo anambwire niba koko akibirimo niba atarumvise amagambo kuko nyuma yabwo hanyuze amagambo menshi abantu babivuga kwinshi gutandukanye niba wakibirimo nagira ngo abimbwire cyangwa se niba koko abona arimo ibibazo wenda nampanurira mbwire ko biriya bibazo bizavamo tukagera ku ntego twiyemeje niba Imana ikibidufashijemo ambwire mbese amanurire cyangwa se yerekwe kuko ndabona birakaze bimeze nabi yes Jenny uvuga ati aguhanurire araguhanurira gute kandi umukunzi wawe mutakiri kumwe biragenda gute ariko wowe ikimenyetso cy'uko tutakiri kumwe ugikura ubibwiwe ni iki kwari uwa mbere hari n'uwa kabiri oya uwa kabiri nta uwa kabiri ni uwa muri business pastor eh uriya ni uwa muri business uriya wa mbere ko nawe kubitangaza amakuru agaragara nk'umuntu avuga yuko wenda mwashwanye atari ibintu bijyanye wenda wuri gushimangira ati ni business kandi nawe wagaraga avuga yuko harimo agatotsi byagenze gute kugira ngo kugatotsi kazemo ya mu bantu hari abantu ntihabura uruntu runtu y'abantu bakundana cyangwa se banabana baranasezeranye nabo bagirana agatotsi umwe akaba yana umugore akaba yana kwahukana akagenda akamara ukwezi akamara ibyumweru bibiri umugabo akajya gucyura akagaruka icyo gihe ntuvuga ngo abantu batandukanye agatotsi no gutandukana bira ni ibintu biri difere rero ntago nabahakanira cyangwa se ngo mbahishe agatotsi ko gashobora kuba karimo ariko kuba harimo agatotsi ejo kanavamo no se jamais turi kumwe n'umushumba se ari kitashoboka turi kumwe namwe se nimuzadusengera birashoboka ko agatotsi karimo ariko kazavamo na wamenya nabyo Imana ikuri mu Pastor Claude umva gene Imana irambwiye ngo ibyo wari wishingikirijeho ntabwo ari iby'Imana ikomeje ahubwo Imana iremye ibindi bishyashya mwabyumvise neza mu yandi magambo Imana ivuganye nawe ngiye kubona mbona umukasi harimo itandukane hagati ya promesse na gende eme uri murabyumva neza umukasi uvuze iki rero uvuze gutandukana ahubwo Imana iremye indi piyesi hari piyesi igiye kuza itari promesse kandi wihangane uyu munsi wa none urya muzisinzire wizigure cyane ni ukuri ko witeka ibi mbivuze nk'umushumba ahubwo yaraje kumbwira niba nkibirimo nkomeje kubasezeranya ariko gende ndabona Imana itabirimo mbese pastor ejo mu gitondo aramutse abyutse akaza akabwira gene ati gene yari amabwire y'abantu numvishe biro rubavu rwanjye tujye kubisoreza byose ku murenge wabaye umuhanuzi w'umunyabinyoma umva nkubwire bibiliya ivuga ngo bene uwo mudayimoni ntakurwaho n'ikindi usibye kwiyiriza ubusa no gusenga imana umudayimoni ni uwuhereye reka umudayimoni ni uwafashe promesse akanga umukunzi uwiteka geni nafata amasengesho promesse agasenga uwiteka ashobora kubihuriza ariko ubu tuvugana aka kanya ndabona harimo umukasi uyu mukasi kugira ngo ukurweho na amasengesho gena asenze promesse agasenga ariko uko mbibona ubu ngubu ndabona gena promesse bitarimo na ni ukubona ni inyanja y'abahinde n'u Rwanda mu yandi magambo mbese ukubizi uko udashobora gutaruka muhazi uri gikomero ngugwe za rukara niko bidakunda gena urabyumva ute gena ko agahinda kakwishe kandi promesse uramukunda ntabwo arayo kuvuga ngo agahinda karanyishe kuko nzi neza ko Imana yivuze koko biraba ariko nanone nemera ko Imana ivuga rimwe ndetse kabiri
rimwe ndabyumvise ntegereje ko izavuga kabiri waruzaga pastor Claude urabwemeye cyangwa ndabwemera ariko ndavuze ngo imana ntivuga rimwe gusa ndetse ivuga na kabiri niyo ngera kuvuga kabiri nzarekura abantu batandukanye je havujwe amagambo meshi sindi byasubiremo ashora kuba arabaye n'intandaro yo kugira ngo we na promise y'umunsi we mwaratandukanye uyu munsi bitameze neza mushaka muri kiri kumwe ariko musa nkaho mutari kumwe ari ya magambo ahanini cyane ngimbagira ngo tunafashe n'abantu bari mu rukundo uyu munsi wabwira icyo abantu baba bari mu rukundo bakumva amabwire nguriya ngo arakuruta nguriya ngo ntimuberanye nguriya PSC yawe ngo arakujabuka ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga abantu baratandukanye umuntu akibuza amahirwe pastor Claude arasa no kutubwira amahirwe promesse yibujije kubera ko yumviye amabwire kugira ngo nta kunani nagiye umwanya ni uwawe murakoze abantu ntago bumva ibintu kimwe ntago bumva ibintu kimwe umwe ashobora kuvuga ati iyi kanzu irimo amabara ya naya naya ndetse na twa piramide undi akavuga ati sayo ngayo nge ndabona ya naya rero niba abantu batumva ibintu kimwe ntago wabuza abantu kuvuga uko babyumva harimo ngira ngo arabibonye muri commentaire nyinshi zitandukanye bamwe baranshyigikiraga abandi bakabyanga rero niyo mpamvu nakubwenga abantu ntago bumva ibintu kimwe abumvise ko ari amabara arimo nabumvise ko bibaho ariko umuntu mbere yuko avuga ajya abanza yibaze se kubera iki kiriya kintu cyaba cyarabayeho nta kintu kitagira impamvu shobora kuba naramukunze bitewe n'impamvu zanjye bwite wenda ari umutima wanjye wanyuzwe nawe ntago hari ikiganiro yatanze numva ndishimye yagize avuga ahantu hamwe ngo Jeanne yarankundaga kugeza kuri iyi saha nawe arabyemera ko namukundaga nta haravuga ko namubeshyaga cyangwa namuryaryaga ndanabimushimira kuba abizirikana umva ndarugira ariko n'ubundi nzaburonduka nagenda none se mbigenze urukumva namwe muramvanze none ako pasta baba yuretse kuvuga ngo niba ugihanura baba yubibitse urumva pasi mwivangira pasta rwose mudatuma avangirwa akaza guhanura ibitari byo kandi yarari mu mwuga so rero rero ari gutuma ninjabuka rero navugaga ngo namushimira kuba yemera ko namukundaga ikindi yavuze ijambo cyangwa se yavuze ijambo ngo Jeanne ajya kunkunda ntiyarabuza abandi bantu bangana cyo ni cyambere arongera ngo kandi ntiyarabuza abandi bantu banganya ibitekerezo urabisesengura banganya ibitekererezo niwe wabivuze arangije ati kandi ntiyarabuza abandi bantu banganya imyumvire akari akantu nagakunze kanasobanuye byose birashoboka ko imyumvire yanjye biri hejuru cyane cyangwa se ibitekerezo byanjye biri hejuru cyane bikaba byaramuremereye cyangwa se biri no hasi ibyo biri hejuru cyane njyewe yavuze ko tunganya biri hejuru ntabwo yavuze ko biri hasi yaba ntiyabura abo banganya ariko se wamugane wenda biri no hasi we ntawamenya ibyanjye bishobora kuba biri hasi ibyo biri hejuru cyangwa ibyo bikaba hasi ibyanjye bikaba hejuru rero urumva harimo icyaremerera ikindi kandi ngo ikirusha kandi kingo kirakamira akaruta kandi karakamira ushobora kuba yaramize mu rukundo cyangwa naramumize rero promise ariko shaka numva nashaka no kumuvuga nu ariko ndabona amaranga muti reka muvuge nubwo birancitse ubundi sinjya muvuga izina uriko uracyamukunda none se urukundo haraho rwagiye cyangwa we haraho yagiye cyangwa ngiye haraho nagiye mubwira akajambo k'urukundo kame kibuka ko urukundo rwawe nta ndazigira rubona akajambo k'urukundo namubwira imana ishobora byose nibyo by'urukundo kandi imana ni urukundo niryo jambo mubwiye ishobora byose karame ikibazo mfite cy'amatsiko uravuze ati ibitekerezo byawe bishobora kuba byaramuremereye bite nawe ukangana ibitekerezo bye n'ibyawe uretse gato yari yivugiye we ngo nari kuba mfite abandi duhuje ibitekerezo cyangwa se mfite abandi duhuje imyumvire yego kandi dufite mfite abandi tungana niwe wabyivugiye uzajye ahantu hamwe bishaka gushimangira yuko se abavuga muri comment yuko yaba ari umwana kuri wowe sicyo cyabasha kuba kibishimangira okay ibyo ntago mbihakana n'umwana kuri iki murusha imyaka 16
ariko imyaka ni imibare imyaka ni imibare urukundo rujyaho rushaka kandi urukundo ni impumyi ntago rubona ruramusanga none se kukize ahubwo nawe ni rukunyoherezaho nzagusanga uzibe cyumyaka ni runyohereza kwa pasteli nuko azankemeya ati mu izina rya Yesu naho nirushaka ruze umva nirushaka ruze rekeze kuri karakana mbona hariya uretse ko oya karakana nago kujuje imyaka karana karibu yamanika none zinayikira we urumva ntago nabikora urano waribu ntago nago namwemera o muraye mwayituze je iyo subize amasi inyuma ku biganiro mwagiye mukora ari sherishushu ari be ahantu hose amaniversaire wagiye umukorera ibintu byinshi bigiye bitandukanye uyu munsi nka genio wica utekereza iki ku rukundo rwawe na promise ah iyo nicaye mbifatira n'umwanya cyane sinshobora kumara amasaha agize umunsi mfataho iminsi umwanya wo kubitekereza iyo mbitekereje kubera ko nanyuze mu bintu byinshi bikomeye ntago ari we wa mbere wabuje akagenda cye nubwo ntabibabwenda umugore watandukanye n'umugabo ariko kubwa amakosa y'umugabo kuko ninjye wasabye ubutane kandi umuntu asabye ubutane akabuhabwa nuko urukiko ruba rwasuzumye rugasanga umuntu koko yemerewe gutandukana cyangwa se afite ibimenyetso bimwemerera gutandukana niba naratandukanye n'uwanyambitse impeta nkongera ngatandukana n'uwambyaje abana beza cyane nkunda bikaba ngombwa ko dutandukana waye nundi yaza atagenda gacaho nasigara ndijana nasigara nubundi ndera abana banje kandi ikiritu kindi ntago rwa rukundo rwamvamo pasteur arahari namwe murahari tuzasenga uretse ko ntari rarenga ngenda bona hari gi imana yabikora kugazamugarura pasteur yes nawe general avuga ati natandukanye n'umugabo nawe kandi watandukanye n'umugore uyu munsi muricaye muri abantu babiri mufite experience yo gutandukana umwe n'umugore undi n'umugabo hari n'abadukurikiye bafite icyo kintu umuhuriyeho uyu munsi Jenica avuze ati rukundo rujyaho rushaka rukwerekeyeho warufata kuko yabazi ko yaje n'ubundi gusi komora bya bikomere wagize nawe uri bumwomore bya bikomere yagize akareka kujya kwa promise kandi ko mwese muje ibitekerezo kandi noneho biri kuri revenue nyaka se bune myaka gere ntimungana ahubwo ndana muro niba afite 40 ndamuruta muramurusha nkingahe aya ntabwo naje kuvuga imyaka yawe gusa ndamurusha ko rose ni muhandi uri muri bandi batya kuvuga imyaka yewe ndakuze ejo bundi aposo mukuru yongo ati mfite mirongo ingi yarayivuze yongo rero numwana kuri je burana navuga ngo azanya amenya ko ari umwana kuri je ko jewe ndumfite je mfite 46 ubwo urumva umwana ninde umukuru ninde twahumvise icyo twashaka twakimbe dusubiza icyo cyo nenda gusubiza rero inzozi zanjye yego indoto narose yego ntabwo narose gende Je niwe nakurota baza wumve Imana yabwiye Miriam na Aroni irababwira ngo umugaragu wanjye Mose nzajya mvugana nawe imbona nkubone ariko Miriam na Aroni ninshaka kuvugana namwe nzavugana namwe mu nzozi none rero Jeni yarakomeretse nurusha yakomerekejwe na divorce nanjye nakomerekejwe na divorce urumva yahemukiwe n'umugabo uhemukirwa n'umugore kandi ni umugore si umugabo uri umugabo none rero tukabona ikintu gikomeye uyu munsi wa none hakavamo igipfuko hari uwo turimo hari ibiganiro ndimo ndaganira n'umuntu tugeze kure PS irahari tita urabyumva neza PS irahari hari PS nganira nayo mu yandi magambo rero iyo PS ukuvuga ngo ubwo mu yandi magambo Jens PS yanjye ahubwo hari PS imana igiye kumuzanira mukubite passe rero kubera yuko nabonye promesse bitarimo uwo mukasi watabutsemo bishatse vuba ko bya promesse reka mubwire ngo niba ibihombo promesse agiye kugamo kubera kwitesha urukundo rwa Jenny urukundo avuze ati ni ikigugu rwa rukundo navuga ngo rwa nta makemwa re bibiri yavuga ngo ikimana yateranyije ntihakagire ugitandukanya uyu munsi wa none rero ntabwo Imana yateranyije promesse na Jenny guhura kugira ngo bazahuze kuko bibiri yavuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabara n'umugore wa karamata bombi bakaba umubiri umwe uyu munsi wa none rero kuba promesse agenda ajabuka mu rukundo yagiranye na Jenny bigaragara yuko uwiteka atari muri uru rukundo rwabo yego akoba ari bakunanye promesse ari umwana muto kuri Jenny
icyo si ikibazo igikuru nuko promesse yari yujuje imyaka y'ubukure iteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda wabyumvise neza kandi kindi kuba Jeni yari yabonye ubasha kumushima hatishikira kwishima ubwo ni hehe oya Ebi yawe uri muri telefone ako kagwahunga kavuye muri telefone wa muhungu yavuye ushaka fiere umaze ngiye bashake mivuge yumva ngiye ndi kukumva umva ngiye bashake mivuge yumva ari gusaka ibibazo agomba kugukubira hariya nta kibazo urumva rero umuntu umwe yagize gutya akora sporo abasha kwishima mu mugongo arahagira hari ahamuryaga ariko we ntiwahakigira mu mugongo noneho Undi nawe aravuga ati wowe kubashiye kwishima saho wishyikira ngiye nkaba ntabasha kwishima aho nishyikira mu yandi magambo icyatumye Imana ivuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata ntabwo ari ukwambara neza kwambika umugore neza ntabwo ari ukuba mu nzu nziza ntabwo ari amafaranga menshi ahubwo hari ikindi kiri tekinike icyo gituma rero babasha kubyara bagaheka bibiri bavuga ngo bazabyara baheke urabyumva neza rero ku urukundo rwa Jeni na promesse niyo mpamvu nasaba ngo nta muntu arukwe kurwivangamo ariko uyu munsi Imana irabyanze ahubwo Imana iguhaye ikuzo kundi kwindi piece nshyashya ni piece zaba ari mu myaka 1 na promesse cyangwa ni piece bazaba ari mu myaka ingana oya nta myaka mbonye ariko mbonye indi piece itari promesse Imana guhitaje ibeshye Imana si umuntu ngo ibe umva nkubwire umva nkubwire ni hagira umuntu uzahanura ko promesa z'abana na Jeni Claude nzayamanika cyangwa promesa yaje mu gitondo akatajyana umuntu mu murenge tukira ko Claude byavuga koko ari oya reka nkubwire umuntu umwe yaravuze ngo iyi minsi guteruye uri yoroshya wakeremereze kaguta mu nyanja uwo mugani uciriye nde uwo mugani rero uwo nguciriye promesse urafuze ahari imisi guteruye uri yoroshye iyo wiyemereje guta mu nyanja ngiye wicyombora ndi imbere y'Imana ishobora byose promesse ntazabana na Jeni nize karte za Jeni wa ahubwo diru zari zihari umva diru zari zihari yego diru ni hari igihe iyo abantu badahuje imyaka bashaka kuba baturi ya musore akuri cy'amafaranga kwa Jeni none Jeni bigaragara ko nawe yagize amakenga mu bana be ko promesse yabaje kurya inzu y'abana ba Jeni benshi bashobora kwibaza gutyo wabyumvise neza ariko se koko nyine urumva ibyo n'ibitekerezo by'abantu babibaza rero muri ibyo bitekerezo Jeni yifite inzu yiwe n'abana bye yabyaranye n'umugabo wa mbere batandukanye promesse ni umusore urabyumva neza igihe rero bazaba bicaye kuri televiziyo muri salo urabyumva igihe bazaba bicaye kuri televiziyo muri salo promesse akaba yazana amategeko agenda afite umwana w'umusore umwana na promesse azabwira ati ariko rero muve hano mujye mu nzu yanyu mwubatse mujye kubaka iyanyu mutuve mu nzu ya data icyo kintu wacyumvise neza rero umwana muto ibitekerezo bye bishaka kuba bihura n'ibyo Jeni yavuze ko batari bahuje ibitekerezo ikibazo cy'amatsiko pastor Claude tunakomeza sinshaka ko tuza gutinda cyane ese ubwo promesa aramutse atashye kwa Jeni turabizi ko mu muco wa Kinyarwanda umusore niwe wubaka akazana umugore none Jeni yabazanye promesa ubwo Jeni yabazanye promesa babyita kwinjira promesse mu yandi magambo muri yagize abajyanama bavuga ati ariko se urashaka kujya ufite inzu cyangwa ufite niba atari afite inzu ro promesse ariko umwinjira none se bagiye mu murenge bagasezerana bakanakora ubukwe bagataha muri iyo nzu yo kwa Jeni promesse cyo gihe bibarwa ko yinjiye kwa Jeni banaje imbere y'Imana ukabasezera icyo gihe rero dore uko byubakitse Jeni afite abana yabyaye ku mugabo wa mbere batandukanye kandi iyo nzu ni yabo bana ni ya se wabo bana urumva mu yandi magambo rero ibihanga umunyarwanda yaciye umugani ngo ibihanga bibiri ntibijya mu nkoni imwe rero urumva icyo nshaka kuvuga ni iki icyo gihe promesse yaba babaye umwinjira mu nzu y'undi mugabo kuko uwo mugabo afite abana aho ngaho rero icyo nasaba cyo icyo mbona cy'Imana igiye kuzakora Imana igiye kuzaha piyesi Jeni kandi iyo piyesi izaza ari piyesi nya piyesi ariko iya promesse yo ntirimo gira yenda gatoya hari ikibazo nshaka kuza gushaka ko na Jeni turaza kuganiraho aka kanya niseka tiza Jeni ubuzi bati umusore cyangwa umugabo gushaka guteteshwa
ngaya ngaha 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 ndababwi nize kase za Jane wabonye Jane rero arakuze ubwenge mu magambo afite ibitekerezo by'ubukure yego ukeneye kubaka yashaka Jane ukeneye guhora muri zagara zagara yaya muri babandi bazagara zagara ariko Jane arakuze Jane afite ubwenge Jane ni umugore urabona ko ari umugore rwose ufite isura irebitse cyabuko murebe Pastor Claude oya umva mbose ko mureba satarifia none se ni mureba tarifiance wanje n'umukobwa wanje uko yaje uko yaje gusaba umusezera oya nubundi namusezera nyamureba kuko ngomba no gupfukamana nabo mu gihe sezerana nabo ngomba gupfukana nabo nkabasabira umugisha oya cyabuko gato nkubaza ikibazo uri kumureba murebe mu maso namubona namubona Pasa Claude. Ibintu byitwa avance urabizi. Hati y'abafiance. Avance ni cyubundi. Avance nuko umuntu yapatanye guhinga ahantu cyangwa gukora ikintu noneho yaba tarasoza igikorwa agasaba igice cy'ubupatane cy'amafaranga yapatanye cyangwa se cy'isezerano yasezeraniwe yagombaga kugeraho. Je naragusesemo mpera agufasha. Oya nta kibazo nakantu gato. Kuki umusetse asobanuye nabi cyangwa asobanuye ibintu bitari byo. Oya Pastor buri gihe yavuga mba numva nshimishije. Kuko abavuga ibintu by'ukuri bituma nseka. Amashi cyakoze ariko cha. Ubundi ubundi kandi ishemo. Reka nkubase gatoya. Avance hagati y'abantu bakundana bitegura kuba. Okay. Ya. Nkuko abibabwinda umuntu mukuru ntacyo ntazi. Avance mu bantu bitegura kubana ariko batari abana ni kwa kundi umuhungu cyangwa se umukobwa cyangwa se umugore cyangwa se umugabo ashobora kuvuga ati mbere yuko tubana ngwino turebe ukuntu wari wabonje ubunyobwa akavuga ati ngwino tugende ujye kugira ibyo unyereka mu cyumba hariya nyine akagenda akabimwereka kandi akabimwereka igihe cyari kitaragera bararyamana bari batarashakana byemewe ngo bajye mu murenge cyangwa kwa pasteli niyo ni avance kuryamana mbere yuko mubana ya none se wowe Jane wari uri mu rukundo na promise kandi mwitegura kujya kubana wenda hari ibintu by'ingenzi birimo mu rukundo rwanyu ushobora kuba wibuka kandi niyo umunsi ugitekereza utazibagirwa kuri promesse ese iyi avance kuri promesse byigeze bibaho ko mwiteguraga kubana ku rukundo rwari ruri hejuru ruri mu bicu nubwo rwaba rwagurumanye cyangwa rwatokombeye ntabwo iyo avance ku bantu b'abakristo cyangwa abasenga twe turwemera nge naravuze ngo reka ntegereze isaha y'Imana igihe yabivugiye burya hari igihe tuza mu kiganiro twashaka no kugira ngo n'ikiganiro cyanyu kiryohe hari ikiganiro kimwe nigize kujyamo ndavuga uracyicuza ubu navuga ko nkicuza ni ijambo rimwe nta n'ikiganiro kimwe nicuza kuko ahubwo muri abakansara mwara nkansorinze ahubwo iryo jambo nigize ndivuga hari naryo abantu bagendeyeho barananuka baranyanga ndavuga nti uravuga ngo iyo ndi kumwe na promesse mu rugo ntahubwo iyo niyo turi mu cyumba cyangwa se iyo tubyutse iryo jambo nararivuze nagira ngo ndyoshye abantu bumve ko nyine urukundo ruhari rwasaze ariko ngara nanja busako ariko ntago oya ndi mukuru nari ntegereje mvuga ngo Imana igiye yabigenye nicyo kizabera ibikorwa bizabera pasta yabihesheje umugisha rero ntabwo ibintu byavance sinigize mbikora nta nubwo nanashishikariza umuntu kubikora ibyo ni kiri mu bintu bituma promesse avuga ati none se umuntu utama avance utama avance kandi hari abana batonya bakanyihereye avance ntibiri mu bintu bituma kuba promesse ashobora kuba yarivumbuye kugira ngo nawe agutesting wenda niyo yagaruka akazumva ko amuha kuri avance ntago namutekerereza sinshaka kumutekereza ngo nicyo cyabiteye kuko sindi mu mutima we nubwo imitima yateranaga mu wundi umwe uterera mu wundi ariko sinamutekerereza ntago mbizi niba ari cyo yabigira promesse imana imuha umugisha kandi ndakubwira ngo amahitamo yawe imana yagufashemo ashobora kuba atari yarahombye yenda hari ibindi bihumbi azagira ko ataguhisemo ariko ntaranage ese kuki umujyana wenda Imana ivuga rimwe cyangwa kabiri ntegereje ubwa kabiri none se je kare ndi muri introduction wavuze ngo ntibiraba tubareka ari agakino se noneho kare ndi hiti cyashya oya sa gakino sa gakino ntabwo turi kwagitingira hano imbere ya kamera rwose ahubwo nagutangiye nkubwira ngo ahari abantu ntiyabura uruntu ngo urugero rw'umugore n'umugabo babana bambikanye impeta ko hari igihe umwe yahukana ariko akazagaruka iyo yahukanye ntabwo aba yagiye burundu
arahukana ukajya gucyura akagaruka hariho ngiye wenda yaba ari uzajya gucyura yaba ari we uzagaruka ntago mbizi ko bizagenda mu gucyura mu rukundo ni kuvuga mu rukundo basa Claude aba haribo n'ubugombe wa gucyura umva gucyura gucyura neza gato n'urugero namuhaye rw'abana umva emi umuntu acyura uwo babanyiho urabyumva rero muri aka kanya ku bintu bya avance mbonewe n'umwanya ku avance ntabwo ni nziza kuko avance ntabwo uzi icyo ari cyo wiyivuga uko yakunye n'ikize kuyivuga warayifashe se avance warayifashe avance reka rwo giye nkubwiza ukuri yewe avance ntarakizwa avance nzi icyo ari cyo warayiriye ni umukobwa n'umuhungu baryamana urabyumva warayifashe muri oya yewe mbere yuko nshaka nyiri umudivantiste byari technique reka burakubwire pasa kuri demani gumugika ko ntabwo beshye tujye tubwizanya ukuri niba twarakijijwe twakijijwe ibyaha yewe mbere mukobwa namukuye hano tujyaho bita kuri gasa plage ibujumbura ku mazi ujumbura ku mazi urabyumva neza ku mucanga mugabo ari yese rero urumva icyo gihe nararyohewe ryohewe bituma ninjira muri technique ntazi ntazi kizabijo ni yagutya yo hejuru urabyumva neza bituma ntazi bizabijo rero uyu munsi wano ndabwira abantu kuko buriya kenshi niho uzabona umukobwa n'umuhungu iyo bakundana umugore n'umugabo iyo bakundana iyo hamaze kubaho vance niho umugabo ashobora gukomeza urugendo cyangwa umusore agakomeza urugendo cyangwa akabivamo urabyumva neza iyo vance ibaye haba hari amahirwe menshi yo gutandukana haba hari amahirwe menshi yo gutandukana ntiyaba yarabaye avance wabyumvise neza kubera ko igituma batandukana ni igiki umva igituma batandukana ni igiki hari abo bita ba nyiransibura hari n'abo bita ba mukagatare iyo umugabo rero cyangwa umusore asanze nyiransibura ari salamu ni amazina y'ikinyarwanda asanzwe oya handagira ngo mbwire abantu ukuri ni inyigisho zinarimo ahangaha nyiransibura ni iki urabyumva neza rero umunsi umwe njyewe umusore yaje yasanze mu rusengero arambwira pasta na jyewe nakunze umukobwa nawe arankunda ariko nakoze icyaha nje kwihana nakoze icyaha cyo kuryamana nawe ariko nasanze urukundo rwanjye nari maze kumutakazaho ibintu ntabwo nkirukomeje niba mu buriri bitagenda ntabwo ushaka gushaka umugore tuzadivorosa hakiri kare utazatsibura mwabyumvise rero nubwo mu yandi magambo rero amahirwe ya advance gutanga advance uri umukobwa cyangwa uri umudamu cyangwa uri umugabo gufata advance mbere si urukundo ahubwo bizana gatanya muri fiancaye ariko bishobora no kuzana n'ubusambanyi nubwo ngo n'ubusambanyi icyo gihe mwamukoze mushaka mwana abana ko nk'uyu munsi numvise radiyo numvise televiziyo hari televiziyo y'ubugari nabonye bahaye uburenganzira abantu bose bari bariyandikishije gusezerana mu mategeko bose babahaye uburenganzira bwo kugenda ku bana bakazabikora nyuma kubera covid yabaye covid mu Uganda so sasa pastor niba rizegeye n'ikibazo gitoya ntabwo ushobora gushaka umugabo cyangwa ukunda umusore udashobora kumva ko wagira n'ibyumviro by'umubiri byaba byarabaye ko promesse hagira igihe ukuvuga ati ibi byumve byanjye birazamutse kuri promesse mbega ndi umuntu ufite umubiri muzima uracyumva imashini ikora ufite umubiri muzima icyuma kidakora kirwa rigeze ndakubwiye pasta Claude ndacyakugarukaho sha ibyo bivuze ntubizi ariko ku giti cyanjye okay amarangamutima yarazamutse kuko atazamutse ntabwo naba ndi mu rukundo okay ubushyuhe ugira uburyo nubwo bwazamuka wowe bitewe n'ijambo ry'imana wamize cyangwa se wumvise ubumanura narabumanura bwarazaga ariko nkabumanura nkavuga tuza mubiri wanjye tuza byiyumviro byanjye tuza isaha izagera ntago amarangamutima yandusha ubwenge narayamanuraga ya nk'uko pasta yabivuze ushobora gutanga avance ukabihomberamo ukabigenderamo abunguka ni bake ni babiri ku ijana
ayindi 198 ni abahomba kuberako ushobora gutanga avance ugasanga umuhungu uko yagutekerezaga sikuri ugasanga uko yakwimajinaga nkuko pastor yabivuze ni mu buryo bwinshi akibaza niba imiterere yifuzaga kuba yasanze uteye agasangira habanye ya hari imiterere hari byiyumviro cyangwa byukuntu ya yumvaga wenda bakabaye umumereye agasanga ntago ari komeze muryoheye muri make aha ibyo niwe bivuze ntago nzi ko umuntu aryoha kuko aryoha ibyo kurya cyangwa icyo kunywa ntago ibyo mbizi rero agasanga ugasanga ukuyeho nyine ya cyane pastor Claude ndashaka ko tuzagwana ku musozo ariko nirihe jambo ryihumure kuri gene nirihe jambo ryihumure kuri gene aguhumurize nawe muhumurize ntabwo ari gene gusa ahubwo ubu hari nabandi bameze nka gene bari ku isi yose barimo barareba iki kiganiro bagomba kureba iki kiganiro ku Mpanuro TV no kuri Yawe TV nabo bafite ikibazo bafite ibikomere nk'ibya gene rero ihumure rihari ni muri Yesaya 40 umurongo wa mbere haravuga ngo muhumurize abantu banje mwabwire byururutse imitima mwabwire ko intambara ni muha bishize rero muhumurize abantu banje mwabwire byururutse imitima mwabwire ko impuha n'intambara bishize geni humura ijambo ryururutse umutima Yesaya 57:7 haravuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara humura ntabwo uzamwara uzakorwa n'isoni Imana yawe izagutabara kandi witinya kuko ndi kumwe nawe nzagukomeza nzakuramira nzagukomeresha akaboko kanjye k'iburyo ayo ni ayo namagambo y'Uwiteka Yesaya 41:10 rero komera ushikame hari PS Imana izanye ku buzima bwawe Pastor ikibazo cya nyuma kuri njyewe yego yawe ko wavuze ngo nkubura muturyamye ukarota inzozi nawe Imana ikakwereka yuko uwo muri mu biganiro mwenda kugera iyo mugera ikakwereka ko atari uwawe ikakwereka ko Jenny ariwe mugomba kubana akaramata Pastor Imana waryumvira waryumvira iryo jwi ry'Imana cyangwa nawe wabikiganye uyu munsi wa none abahiburayi ibice n'umurongo wa 8 haravuga ngo uyu munsi ni wumva ijwi ryayo ntiwinangira umutima nk'uko bamwe binangiye bagaheranwa n'ubutayu rero nge namaze kumvira ijwi ry'Imana sininangiye umutima iryo jwi rero ntabwo ryagaruka ubwa kabiri kuko ryamaze kuza ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ninkubwira rimwe nakubwira kabiri uzakonfirme niko oya rimaze kuza kabiri gatatu kane rikomeza rizariza reka ntangariza abantu bose ku Mpanuro TV ngo Imana ifite PS hari PS ndi mu biganiro nayo ndimo ndagira kuko PS bajya kuyishaka PS bajya kuyishaka ntabwo PS yizanira umuntu ahubwo PS bajya kuyishaka rero hari PS nagendeye mu iduka ry'Imana iyo PS narayibonyeyo nje ndereka nkwibariza ikibazo cy'amatsiko nange nsoza Pastor Claude ubwo tubizera ko hari byinshi cyane aganira nje uyu munsi uri umukinnyi wa sinema yego abakinnyi ba sinema muhura n'ibikomere byinshi cyane bitandukanye ubundi sinema uyikora gute igufasha iki ese haba hari ukuntu ugiyikora ikagufasha kuba buno buzima wiberamo busanzwe bw'abantu bakuvuga gonerere ntibijya bikugira ingaruka ngo byatuma gahunda zawe zigenda nabi uko utabishaka urakoze cyane kugarura ku kintu cya sinema sinema nayikunze kubera ubuzima nanyuzemo na nakuze numva amateka y'ubuzima bwanjye kugeza kuri iyi saha nicaye hano mu kiganiro namye mvuga ngo washoboza kantera inkunga nkandika igitabo cy'ubuzima bwanjye byafasha benshi kuko igitabo gisomwa na benshi ndareba nsanga ibyo bintu ntibizakunda ndavuga ntiwakunda sinema nyarwanda ko ariho nazatanga n'ubutumwa bw'ubuzima bwanjye cyangwa se n'ubuzima bw'undi muntu ubuzima bw'abantu nk'icumi nkaburiza hamwe nkajya mukina muri sinema ngenda ndavuga nti icyama nk'abakazajya bamarore igendanye n'ubuzima bwanjye cyangwa se ubuzima bundi bubabaje cyangwa se n'ubw'urukundo nk'uko murimo icyo gihe rero nahise njya muri sinema nyarwanda ari nayo mpamvu tutaranasoza ubu buzima bwose ncamo ubu buzima bwose n'umukunzi wanjye mwavuze nahise mvuga ngo nahise ngira nk'amahirwe mbona abantu bakurikiye ibi biganiro byanjye n'umukunzi wanjye babimfashamo mbese borose wabyukaga baravuga bati iyi nkuru yanyu iri nyayo itari bya burya sinema nyarwanda ari giye dufata ibyiyumviro bitari nabyo tukabishyiramo ariko bo baravuga bati iyi nkuru yanyu koko
utagize isoni zo kugira ngo ugaragaze ko ukundana n'umwana mutoya. Tubonye ko ari ukuri kuko benshi ntibabyemeraga ko ari ukuri, bamwe baravugaga ngo nta ni ibibeshyo, abandi ngo n'ugutwika, ndetse ngo gutwika njyewe nubwo ndi umukinnyi wa filime nanabisobanukiwe vuba, gutwika ibyo aribyo bavugaga gutwika nkweberwa ibyo aribyo, baravuga bati wadufasha cyangwa se mwadufasha, kuko umukunzi wanjye ibintu bya filime arabimenyereye nkuko yabibabwiye. Baratwegera baravuga bati nimudufashe kandi namwe mwifashe, mwatanze ubutumwa bw'urukundo rwanyu abantu benshi babigiraho impaka ntibabyemera, bavuga ko ari ibinyoma, bavuga ko bitanabaho, yemwe babatera n'amabuye bavuga ko ibyo bintu ari amabara mukoze mu Rwanda. Ndabyibuka bavugaga ko turi abantu babiri mu Rwanda, njye na muka perezida dukoze iki kintu. Hari n'undi wa gatatu uwaje nkurikira cyane kuba benshi. Ya ubwo urumva ko ubutumwa bwacu bwafashije benshi. Ibi bintu byacu twagiyemo hari abantu bari babirimo ariko bihishe bitsindagiye ahantu kerike pare kugira ngo abantu batababona bakabaseka. Urumva ko twatumye n'abaranga mutima y'abantu agera hanze abantu bari sansura, ahubwo bazaje baduhamaje ni benshi. Ni benshi rega, ahubwo ubu bagiye kuniyongera binyuze kuri njyewe. Ngira ngo muka perezida we hari haciye imyaka hari yarazimye inkuru ye cyangwa se ayo mateka abantu baranaye bagiye kwabaho. Shimye Imana ko mumbwiye n'abandi batekereje mu cyacu. Oya ni ya twavuye imitima y'abantu benshi, twatumye urukundo rw'abantu rujya hanze ntibarutsindagirana. So abo bantu rero baratwegereye baravuga bati iyi nkuru yanyu kugira ngo ifashe Abanyarwanda mwayiduhaye tukayikinamo filime. Nahise mvuga nti Imana ishimwe, mbonye uko nzabikinamo noneho ari ibyanya byo mbirimo. Umukunzi wanjye ntiyabyanga. Oya twari tukiri kumwe, twari tukiri kumwe kuko na filime twarazikinye zaranarangiye tuzikina turi kumwe. Kuba mwarakundanye muri bata ari mutoya na nanjye ndi mukuru. Iyo filime twarayikinye igihe nyine yaratarivumbura umva tuzanye tugenda dusohora episode kuri episode. Oya uburyo twayikinye ntago byari ngombwa pasta. Umva nkubwire iyo filime ntago byari ngombwa ko wayigaragaramo cyane, ahubwo ibyiyumviro byacu n'urukundo rwacu. We n'umudirector n'umukameraman afite ibintu byinshi akora, ajya mu ntara akajya gukora amasinema y'abantu, ntago yari kujya abona umwanya wa shooting buri munsi. Rero mu mwanya we icyo gihe yaravuze ati nzajya nguha ibitekerezo byanjye by'uburyo niyumvira nkunda Jane, hanyuma mu bikine twarabikinye nanjye ndi umukinnyi wabyo birimo nka nyirabyo. Nawe urumva yari afite umuntu yashyizemo kuko yari afite akazi kenshi. Iyo filime twarayikinye episode nka zingahe zose zararangiye, tuzajya tugenda dusohora imwe buri wa gatanu. Ubu uyu munsi ngira ngo ahari sinarebye niba yaba yanagezeho saa cyenda ica kuri GB Group Kingdom. Ndaza kuba hari inki murapiningira Abanyarwanda Ghana ba GB Group Kingdom. Yes, tunasaba aho niho hari amateka ya urukundo rwa Jane n'ubuzima bwe muri rusange. Tunasaba abantu bagende kuri cha. Oya ndabahari inki muze kubapiningira bayibone badushyigikire. Ya baturemere rwose. Urukundo ni rwogere. Yo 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 yere. Ese bra pasteur nta role mwamuboneramo? Abishaka ntago yabura ntacyo. Usengera abanyabyaha ukajyamo bakinyo ukundana n'ibyaha pasta bakinyira muri systeme technique yari pasta duhindutse nk'abashyengira muri systeme technique. None se ubayusu bayindura aka kanya mupfuye reka banza bitekereze. Icya mbere navuga ndasaba ikigaragara Jane yashoye urukundo promesi yari yashoye umutima w'ubutunzi. Jane nibwo buryo mbibonye, nibwo buryo ndimo ndabyibona mu miyerekwa. Yarashaka akantu. Yashatse akantu ahubwo akantu arakabura. Jane yagize impiri afite ubumuga bwo kudatanga. Bigaragara ko Jane yagize impiri mu mufuka. Umugabo ntiyabona aja de poche yo kuba agendana kandi n'umuntu ufite fiance. Icyo cyangwa ni byari byamukaga atendanye na Nsibura batubwiraga yamaze. What man? Reka. Ndiyaminiye. Ndumva. Ndanizera. Iby'Imana irimo ntabwo bihomba, ibitarimo Imana birahomba. Yes. Ariko Imana ishoze yose. Pastor Claude nkuko dutangira ngo udusorezo nadusengera, nshimira abantu badukurikiye haba ari kuri Yawe.
Pastor, abari America, Australia, Canada, Asia, impande enye zose zijyu abari Burundi mushingana ndakwemera urabizi maragumye ganuze umva mushingana ari Burundi oh no mufana wanje no mufana wanje abari mu Rwanda byo byumwihariko mushingana ari ntuvuga abapfasonisi nabara bagera ariko ni nibo sinzi niba Buri mushinga ntahiwe nge abapfasoni urakoze kunyibutse ni nabibagiwe abapfose nabibagiwe abapfasoni b'i Burundi ndabashimira abo mu Rwanda mucuti wanje iyo ngiyo hirya abikamabuye iwacu ye Yesu we urumva pastor ariko azi ni wacu nyamara ababashije ndabashubuje ntashatse PS so rero reka dushimire abakunzi b'Impanuro TV na mwese na Yawe TV eminyawe ni umusore mwiza nawe Imana imuhe PS pacifique PS iyo bihakane ari guhita kwanga after PS nya yongwe muri turana hasi muri iyi minsi yongwe se yongwe mbo uriya ni umwana kuri je ufite imyaka 46 we yavuze ko afite 40 niba ni 40 yavuze senkane yarayinize yavuze ngahe senkane oya niba yaravuze niba yaravuze senkane ni mukuru wanje ndamukurikira ariko niba atarengeje 46 amenye ko ari muri umuna wanje yagutuma gutora inkwi ibyo ayo matiko sinyashaka reka so Pastor Claude Imana ifite PS dugira cano inyura hijambo ry'Imana umusamariya mwiza TV kanda subscribe abatukura kanda kazogera garuka ukore like hanyuma ube wemewe utere kashe igikumwe aho uje wumva ikimbana ivugana nawe mu buhanuzi mu nzozi mu ndo turota nibyo Imana ivugana nawe ibyakuranije byose Imana buri giye kubinaniza hanyuma dufite na telefone yitwa MTN Mobile Money iyo ngiyo yitwa 0782 51 597 0782 51 597. Ukaba ushaka kubona PS hamagara kuri iyo nimero woherezeho n'ituro world limit iremewe kuko ndi pasteur ubifite ubasha wo kurya ituro sadaka kinabi sadaka ya ukombozi ayo yose turayemerewe Imana ibaho umugisha ibahe PS wa mukobwa we wa mama we wa musore we wa mugabo we wa mukecuru we wa musaza we mwese muhabwe PS mu izina rya Yesu nagiye nafate PS hanyuma nzireza yuko Imana itazabasiga gutyo kandi eminyawe Imana irambwiye ngo izamuye Yawe TV Amina izamuye Yawe TV Yawe TV irazamutse kandi yabanje kunyura mu bibazo n'ibigeragezo nubwo inshuti zose si inshuti wabyumvise cyane kabisa ariko ubu pasa abaye inshuti kuri wowe kandi na imi abaye inshuti kwa pasa Imana ifite PS rero Imana ibaho umugisha Mana turagushimye mu izina rya Yesu tugushimiye kugira neza kwawe wakoze kuduhuza kuri Yawe TV Impanuro TV ubaho umugisha ubazamure uzamure zicano zizagere kure zizamamare nkuko ibindi binyamakuru mpuzamahanga byose byamamaye nazo ni mpuzamahanga kuko isi yose irabyitegereza ariko bazamure ubageze ku rwego bifuza kugeraho kandi bagukiranukire kuruta uko ibindi byose babikiranukira shimwa ushyirwe hejuru nsengeye igihe n'umugire neza umuhe umugisha kandi umushumbushe Yoweri kabiri waravuze ngo nzabashumbusha imyaka yanyu n'iby'inzige zariye byose nzabashumbusha gye nimushumbushe iby'inzige zariye kagungu n'izukira mushumbushe buri kimwe cyose mushumbushe mu rushako mushumbushe mu bana mushumbushe mu mafaranga mu nyubako buri kimwe cyose kandi mwami Imana uwo kumuseka ntakamuseke amaso adakwiriye kumureba ntakamurebe adakwiriye kumwumva ntakamwumve ahubwo bikwiriye kumwumva biturutse kuri wowe bizamwumve kandi bimukunde uhereye
yabaye none no teka ryose aba cameraman mbasabiye umugisha mbasabiye PS PS y'uburyo bwose icyo bifuza cyose ntibakakibure urakoze Kristo kubyumva no kubikora uyu wese utwitegereza kuri Hanro TV yawe TV nahabwe umugisha mwami Imana ubwo ngende abandi nanye ntusige iryo sengesho niko ndiseze nize mu zina rya Yesu amen yes, basabe mwese mumpiningire nagiye ni mumpiningire Imana ibaho umugisha I love you so much my Imanro TV my yawe TV yes. Thank you baje kuri Kingdom baje kuri GB Kingdom Group bakanda Kingdom Group wende babashyigikire ni no family Samaria mwiza TV bakanda hose ibaho umugisha.